Muraho neza, nongeye kubasuhuza nshuti zacu, mwebwe mudukurikirana buri munsi kandi mudahwema kutwereka yuko mudushyigikiye. Ndabasuhuje, ni Natasha nk'ibisanzwe, mbazaniye ibintu byiza cyane. Ntucikwe, ubane natwe kugeza video irangiye. Tugiye kurebera hamwe akamaro k'urunyanya. Abahanga mu mirire bemeza ko kurya inyanya mbisi bifite akamaro kuruta izitetswe. Ese ibyo wari ubizi? Ndabizi neza yuko abazi ko kurya urunyanya rubisi ari ingirakamaro ni bake cyane. Urunyanya rubisi rufite akamaro karuta urutetswe mu biryo, kuko aribwo urwo runyanya ruba rugifite intungamubiri. Inyanya mbisi zifite akamaro mu mubiri kurusha izitetswe. Ibi bintu bitandukanye nibyo abantu bari basanzwe batekereza ko kubanza kuzikaranga mu mavuta cyangwa kubanza kuzikuraho igishishwa ari byo byiza. Niba nawe ariko wabigenzaga, si byiza na gato. Inyanya zikaranzwe cyangwa zakuweho igishishwa burya nta kamaro kanini zigirira umubiri. Ese ibyo wari ubizi? Yuko inyanya zikaranze cyangwa wamaze gukuraho igishishwa zidafitiye akamaro umubiri wacu. Inyanya ni kimwe mu biribwa bifite ubushobozi bwo kurinda ubuzima bw'umuntu. Uretse kuba zikungahaye mu ntungamubiri, zifite n'ubushobozi bwo kurinda umubiri indwara zitandukanye. Inyanya zigira vitamine zitandukanye, harimo vitamine C, kuko muri grama ijana z'inyanya habamo miligramu 17 za vitamine C. Zibonekamo umunyungugu wa magnesiamu, wa kalisiamu, feva na zinc na manganese. Nk'uko urubuga Top Santé rubivuga, mu runyanya rumwe ruringaniye ubwo ni nka garama 126 dusangamo ibi by'ingenzi bikurikira: karori 22 zitera ingufu umubiri, garama 5 z'amasukari, garama 1 ya proteine, vitamine A ingana na 28% y'iyo ukenera ku munsi, vitamine C ingana na 22% y'iyo ukenera ku munsi, vitamine E, potasiyumu. Nk'umuntu wariwe n'inzuki, ibitagangurirwa cyangwa se utundi dusimba, agirwa inama yo gusiga umutobe w'inyanya aho yarumye, kuko zifite ubushobozi bwo kurwanya ububabare bwaho yarumwe kandi hakaba hanakira vuba. Nubwo zigira ibyitwa karori 93% byazo n'amazi, ibi bikaba bituma zibasha kurwanya ibinure mu mubiri. Ibi kandi bituma abakunze kuzirya ari mbisi bagira mu nda hato, kandi zikarwanya n'ikibazo cyo kubura amazi mu mubiri. Ku bantu bakunda kugira ikibazo cyo kunanirwa kwituma, burya bakwifashisha inyanya mbisi, kuko zirimo umunyungugu wa potasiyumu utuma umuntu yituma bitamugoye. Inyanya mbisi kandi zishobora gukorwamo umutobe cyangwa se zigatekwa mu biryo nka kimwe mu birungo. Gusa ngo iyo zitetswe zitakaza umwimerere wazo, ni ukuvuga ko intungamubiri twavuze haruguru ziba zagabanutse cyane. Agashishwa n'imbuto zabyo ngo bituma igogorwa rikorwa neza. Abantu bakunze kugira ikibazo cyo mu mara bagirwa inama yo gushishura bitonze agashishwa kazo no kuzihanduramo imbuto, nyuma bakarya umunopfu wazo gusa. Ku banywa ibitabi, inyanya zibafasha gusana ibyangijwe n'umwotsi w'itabi. Zifitemo vitamine E na C bifasha mu gusohora imyanda mu mubiri, bikanafasha mu koza umuyoboro w'inkari.
guhekenya inyanya mbisi kandi bivura impyiko aho bifasha mu gusohora imyanda iba yaribumbiye mu mpyiko. Abagore bonsa bagirwa inama yo kurya isosi zayo buri munsi kuko bibafasha mu kongera ibyitwa ipoteni mu mashereka, byongera umwana ubudahangarwa bw'umubiri. Ku bagabo kurya isosi y'inyanya bibafasha abagabo kwirinda kanseri ya prostate ifata imyanya myibarukiro ku barwaye indwara z'umutima. Ku barwaye indwara z'umutima si byiza kurya nyinshi. Ese wari uzi yuko inyanya ari ingenzi mu buzima bwacu? Wari uzi ko ari ingirakamaro? Guhera uyu munsi ntuzongere gusiba kurya urunyanya, yaba ari urwa salade cyangwa se no kurufata ukaruronga n'amazi meza asukuye ubundi ukarurya. Uzaba urimo urinda umubiri wawe, urinda ubuzima bwawe, kuko tubonye yuko urunyanya ari ingirakamaro kandi rufite amavitamine menshi agiye atandukanye. Nshuti yanjye, ngaho ugeragereze, utunge amagara mazima, utunge umubiri muzima uzira uburwayi. Niba wishimiye iyi video, ukore like, share ndetse na comment, usangize abandi nabo bamenye ibyiza by'urunyanya. Ntuhererane ibi ngibi byiza.